Igitaramo umuraperi Tuyishime Joshua wamamaye nka Jay Polly mu muziki nyarwanda yateganyaga gukorera i Dubai muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu cyahagaritswe. Kaganda uhagarariye ihuriro ry'Abanyarwanda baba muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu yabwiye Igihe ko iki gitaramo cyahagaze kubera ko abateguye iki gitaramo batari barabimenyesheje. Ati ababiteguye na Jay Polly nyirizina ntabwo bigeze bamenyesha ambasade cyangwa se diaspora, bituma ubuyobozi bwa ambasade na diaspora twaracumbukuye dusanga ibyo bintu bibujijwe. Abateguye iki gitaramo bo bashize hanze k'itangazo bavuga ko cyahagaze kubera COVID-19 ariko siko biri. Iki gitaramo cyari cyiswe Eastern Africa Night cyatangajwe mu buryo butunguranye. Cyari cyarateganyijwe kuba tariki 19 Nzeri 2020 kubera hitwa Venom Del Club and Lounge, aho kukinjiramo byari kuba Ramayide 50 akaba 12,000 by'amafaranga. Mu ijoro ryo kuwa 12 Nzeri 2020 nibwo Jay Polly n'ikipe bari gukorana bya hafi berekeje Dubai, aho bageze mu gitondo cyo kuwa 12 Nzeri 2020. Uyu muraperi yerekeje Dubai avuga ko ajyanywe na gahunda zo kurangura ibyuma bya studio ye nshya agiye gutangiza i Kigali. Jay Polly ari kugura ibyuma bya studio yabikora indirimbo mu buryo bw'amajwi n'amashusho. Iyi studio Jay Polly agiye gufungura mu mujyi wa Kigali izaba igamije kumufasha gukora umuziki we neza no kuzamura abana bafite impano.